Kigali, Kigali ya Noheli, umugoroba wa Noheli iraryoshye. Murabona ko imyiteguro imeze neza muri uyu murwa. Ni izabikora ari twatembereye rero ngo tugende tureba uko Kigali imeze muri iyi minsi, ariko by'umwihariko uyu munsi wa Noheli. Reka dutembere turebe, by'umwihariko dutembere ahantu hasa nk'aho hahuruje imbaga nyamwinshi, turebe uko bimeze. Paruwasi ya Sainte Famille, aho tugiye kwizihiza igitaramo umugoroba wa Noheli. Umugoroba wa Noheli, igitaramo cya Noheli. Umugoroba wa Noheli, Umwaka mwiza w'amata n'ubuki, bakaba barangije uyu mwaka batamerewe neza, abandi bazima ube ni ibyishimo ahantu hose. Ngira ngo murabona ko ku mpande zose twiteguye Noheli. Noheli ivuka ry'Umucunguzi. Jambo wigize umuntu akemera gusa natwe. Bijye biba ari nako mu mutima yacu hameze, mu mitima yacu twitegure ivuka rya Nyagasani, twitegure avukire mu mitima yacu, asange twiteguye kumwakira kandi duharanire kumutunga mu buzima bwacu, duharanire kumutunga mu bikorwa byacu. Mwifurize kuzagira Noheli nziza, kuzagira umwaka mushya muhire w'2024. Nitwa Jean Claude Nshimiyimana, boro ni izabikora Kristo yavutse. Muhorane umugisha. Ni ibyishimo ku muryango mugari w'abana b'Imana, ni ibyishimo ku bamwemera, ni ibyishimo ku bemera ivuka ryiwe. Ni Kristo Jambo, Jambo wigize umuntu akemera gusa natwe, akemera kuvukira kuri iyi si. Ni umwana w'Imana, ni umubyeyi wacu twe abamwemera. Ngira ngo nk'uko Noheli igisingizo cy'Imana, Noheli igisingizo mu ijuru, Noheli ibisingizo mu ijuru, isi yose iraririmba aleluya, iraririmba igisingizo cy'Imana. Ngira ngo buri wese ahari umwemera, uyu munsi wa Noheli umubere w'ibyishimo, w'umunezero, w'amahoro, kandi uyu munsi by'umwihariko ube uw'umugisha kuri buri umwe uza kubasha kuba yabona ikuzo ry'Imana. Turi mu gitaramo cya Noheli kuri paruwasi ya Sainte Famille, aho tugiye kwizihiza igitaramo umugoroba wa Noheli. Umugoroba wa Noheli, igitaramo cya Noheli. Umugoroba wa Noheli, kwizihiza ivuka ry'umwana Yezu. Ngira ngo ni umugisha kuri buri umwe umwemera, umuntu wese wemera ivuka rya Nyagasani. Kristo yavutse, Kristo yavutse, Kristo yavutse, aleluya. Ni undi munsi twongera kuririmbaho indirimbo aleluya by'umwihariko, kuko ari ivuka ry'Umukiza waducunguye. Yemeye kuza mu isi, yemera gusa natwe. Uyu munsi rero icyo twishimire Noheli. Noheli ni umunsi mukuru w'umukristo, Noheli ni umunsi mukuru mwiza kuri buri wese. Mwifuje kuzagira umwaka mushya muhire. Ngira ngo inshuti zanjye mwese munkurikira kuri uyu muyoboro, ngira ngo mwagize umwaka waranzwe n'ibizazane byinshi, ariko muri ibyo bizazane byose wari kumwe n'Imana. Icyo ni ikintu cyo gushimira uyu mwaka dusoje rero, kuba uwurangije uri amahoro, uwurangije ushima Imana, uwurangije uhumeka umwuka w'abazima, mu gihe hari abagiye bitewe n'ibibazo bitandukanye bagiye bahura nabyo, ubw'impanuka, ubw'uburwayi, ubw'ibibazo bitandukanye, ubw'imiryango, bakaba barangije uyu mwaka batamerewe neza, abandi bakaba umwaka ushize batakiri muri iyi si. Reka dushimire Imana twebwe kuba tugihumeka umwuka w'abazima, ube umwihariko wa buri umwe gusingiza Imana, kuyishimira no kuyisaba. Bibe aribyo bintu twitaho muri uyu mwaka mushyashya tugiye gutangira, kugira ngo dukomeze tugire isi nziza. Ni ibyishimo ahantu hose. Ngira ngo murabona ko ku mpande zose twiteguye Noheli. Noheli ivuka ry'Umucunguzi. Jambo wigize umuntu akemera gusa natwe. By'umwihariko rero hano iwacu murabona ko ibintu bimeze neza, abantu bose biteguye Noheli. Urabona ko imihanda, amajaride, indabyo hose birarimbishijwe kugira ngo Umukiza avukire ahantu heza. Uko rero tuba twateguye ahantu hatandukanye, twahadekoye, twahashyize amatara nk'aya y'inyenyeri, bijye biba ari nako mu mutima yacu hameze, mu mitima yacu. Twitegure ivuka rya Nyagasani, twitegure ivuka ry'Umukiza wacu, twese twejeje imitima kugira ngo navuka avukire ahantu heza. Ngira ngo murabibona. Uwavutse, uwaje muri twe, uwaje muri twebwe abamwemera, avukire mu mitima yacu, asange twiteguye kumwakira kandi duharanire kumutunga mu buzima bwacu, duharanire kumutunga mu bikorwa byacu, duharanire kumutunga muri bagenzi bacu, kandi ikirushijeho duharanire kumuratira bagenzi bacu. Buriya nuratira mugenzi wawe cyangwa se umuvandimwe wawe ko ufite Yezu, ko ufite Imana, icyo gihe nawe azagira inyota yo kumushaka no kumumenya. Ndakwifuriza rero kuza kugira Noheli nziza n'umwaka mushya muhire w'2024, uzakubere umwaka w'amata n'ubuki, ukubere umwaka w'imigisha, ukubere umwaka w'amahirwe, Imana izakurinde ibizazane uhura nabyo, kandi igihe bije Imana izaguhe kubitsinda mu izina ryayo. Ngira ngo Nyagasani yagukoreye byinshi utari kwishoboza muri uyu mwaka, yagukuye ahantu kure utari kwikura muri uyu mwaka, yagukijije byinshi byari kugutwara muri uyu mwaka, yakurinze inshuti nyinshi zari kukuroha muri uyu mwaka, Nyagasani Yezu yaguhaye inshuti z'umugisha, Nyagasani Yezu yaguhaye abavandimwe b'umugisha, Nyagasani Yezu yakunguye ibitekerezo, Nyagasani Yezu yaguhaye impano idasanzwe yo kuba ukiriho muri uyu mwaka. Ngira ngo ibyo yagukoreye muri uyu mwaka ni byinshi ugereranyije n'ibyo wari ukeneye. Icyo nkwifuriza rero, ndakwifuriza kuzirikana iyo neza yakugiriye, akwifuriza kuzirikana ubwo buntu yakweretse, akwifuriza kandi no gukomera ku byo wabonye, no gukomera ku bo wamenye, ndetse no kubungabunga ibyo wagezeho mu mwaka ugiye gukurikira. Uyu mwaka w'2024, buri umwe wese ndifuza ko wamubera ibikorwa bya buri munsi, ibikorwa bimubeshaho, ibikorwa bimukura ku rwego rumwe bikamugeza ku rundi, ibikorwa bizaba byiganjemo umugisha ukomoka ku Mukiza watuvukiye uyu munsi. Ni byiza rero kuba buri umwe wese yizihije Noheli mu buzima bwe, yizihije Noheli mu bikorwa arimo, ariko umenye ko wavutse uyu munsi umufitiye ideni, ideni ryo kumwamamaza, ideni ryo kumwamamaza aho uri hose, ryo kuvuga ibigwi bye, ryo kuvuga ibikorwa bye, ryo kuvuga ineza ye, mbese ideni ryo kumenyesha buri muntu wese ko abayeho abereyeho Nyagasani. Reka nkwifurize umugisha w'Imana wowe warebye ino video, nkwifurize amahoro y'Imana wowe warebye iki kiganiro, wowe nkwifurize kubaho neza muri Kristo, wowe twatemberanye uyu munsi, nkwifurize kuzagira Noheli nziza, kuzagira umwaka mushya muhire w'2024. Nitwa Jean Claude Nshimiyimana, amazina nkoresha kuri uyu muyoboro ni Izabikora Live. Muhorane umugisha, Noheli nziza n'umwaka mushya muhire.